Umeze ute imibereho yawe? Ndabona wawe ukereye, ugiye hehe? Bimeze bite? Ngiye mu kiganiro hariya hakurya kuri Ararume Kagugu, umunyamakuru ufite channel yitwa Urugendo TV. Ubwo nkaba nitwa, amazina yanjye bwite kurangamuntu ni Dusengimana Jean Batista, ku ma YouTube ni Nyarugingiri Official, musaza wa Roza Muhando, kubera ko nabyinanye na Roza Muhando, kandi n'indirimbo zanjye mbyina nkawe, kandi n'indirimbo ko nzitangira nzisohora, nkasohora indirimbo nkawe. Ubwo rero channel yanjye bwite nyayo bwite yanjye wandika Bene Data by Nyarugingiri. Bene Data ni indirimbo nazamukiyeho ya mbere, nisora bwa mbere. Wandika Bene Data by Nyarugingiri, noneho umaze kubyandika bahita babiguha, ugahita ubona ifoto yanjye ngufiya ku ruhande, agafoto gatoya kagufiya k'agace nambika umutima amapeti. Uhita wemeza kuri ya foto ntoya, kuri ya foto ntoya nambika umutima amapeti, ugahita wemeza, none ugahita umbona, ugahita umatsa subscribe, noneho subscribe ugahita ukandaho. Iyo niyo channel yanjye bwite. Ni ukuvuga ngo izina ry'ubuhanzi ni Nyarudindiri. Nyarudindiri Official, umusaza. Basaza, abantu bose mushaka gusharinga Nyarudindiri, mujye kuri YouTube channel mukande Nyarudindiri, mukore subscribe, okay? Yeah. Nyarudindiri tumwamamaze. Okay. Wandika.